kazi bazaga kudutwara saa 10 za mu gitondo bakatugarura bukeye. Rimwe na rimwe bazaga mu gitondo kudutwara bakanagaruka bugorobye. Abantu benshi bafite ikibazo cy'uko bashobora gucuranga radiyo muri telefone yawe bafite smartphone ntibikunde, bakaza gukenera uburyo bakoresha anteni cyangwa se ekuteri bacomeka muri ka kabuno ka telefone kugira ngo babashe kumva radiyo. Ikibazo wari ufite cyamaze gukemuka. Ese waba warigeze wifuza kumva radiyo kuri telefone yawe udafite ekuteri? Waba uzi ko bishoboka? Reka nkwereke uko wabigenza mu buryo bworoshye kandi bwizewe. Let's go. Reka dutangire. Nakira umuntu mushya ugeze kuri YouTube channel MTech TV Show, wahaye ikaze. Reba kano kantu niba uza kuza kugakunda, uza kwibuka gukanda subscribe ndetse urebe ko wakanze like. Ikintu cya mbere guys, kanda like, ubundi niza kuza gusoza ino video uza kuza gushyira igitekerezo cyawe muri comment. Reka dutangire. Injira muri Play Store yawe wandikemo izi application z'ingenzi ngiye kukubwira za radio offline. Hari application nyinshi zifasha kumva radio ukoresheje antenne y'imbere muri telefone yawe. Ushobora kugerageza izi application zikunzwe cyane nka Next Radio, Tune Radio, Simple Radio ndetse na Hit Radio. Urakoresha application imwe ushaka kuko zose zikoreshwa free. Nyuma yo kuyishyira muri telefone yawe, hari izindi zidasaba internet ndetse n'izindi zisaba internet, ariko zimwe na zimwe zikoreshwa FM ya radio iri imbere muri smartphone yawe. Hari n'izindi application zidakora kuri buri telefone. Telefone zimwe na zimwe zifite FM zidakunze gukoreshwa. Nk'urugero twasanga nka telefone nyinshi za Samsung ndetse LG ndetse na telefone yitwa Nokia. Izi zifite FM zishobora kwakira radio. Niba application yawe umaze kudownloadinga cyangwa se application yawe ya radio muri smartphone yawe yagusabye ekuteri, hari igihe ishobora gukoreshwa nka antenne cyangwa ugakoresha mode ya speaker. Ni ingenzi kandi suzuma niba telefone yawe ifite FM mbere yo kugerageza izi application. Reka tugerageze dufungure application yitwa Simple Radio. Niyo application nshobora kuguhitiramo neza ukaba wayikoresha. Reka dutangire. Downloading kuri Play Store cyangwa se App Store, ubundi utangire uyikoreshe. Umufari bari bose bankuranwaho. Nari kumwe n'abandi batutsi kazi bazaga kudutwara saa 10 za mu gitondo bakatugarura bukeye. Muri kumva uburyo ino application bakanagaruka bugorobye. uburyo iri kubikoramo neza. Reka ducurange Radio Rwanda. Ariko reka gutwara iki gikombe. Felicitation cyane kuri Rege nka club, ariko by'umwihariko felicitation kuri Mugisha ukoza akazi. Reka ducurange Kiss FM. Kugira ngo ise ko urebye ibigendamo Guys, ngira ngo ibintu bikora neza nawe watangiye kubikoresha. Ino video nuze kuza kuyikunda, uze kuza kuyiha like ndetse na subscribe ku muntu utarakoze subscribe. Ni kuri buto hasanditse subscribe, ukoraho warangiza ukongera ugakoraho irindi rimwe, warangiza ugatahaza ahantu handitse all notification, naho kakanda. Icyo gihe uba ubikoze neza. Niba iyi video yakugiriye akamaro, kanda like, share, hanyuma kandi subscribe kuri MTech TV Show kugira ngo ujye ubona izindi trick nk'izi ngizi. Turagukorera andi makuru nk'aya ngaya cyumweru gitaha. Subscribe ntuzacike.